ngombwa ko tujya mu bitare kugushakirayo mu gihe gisa n'ikitwiyereke Imana mu gihe twebwe tubona ko byanze kwiyakira biri kutugora mu mbaraga zawe ntujya ubura kubigenza amarira yacu ukayahindura ibitwenge ntabwo ari ngombwa ko twikebagura mu gihe gisa n'ikitwiyereke Imana si ngombwa ko tujya mu bitare kugushakirayo tamarira na gahinda kere upati uruwahe kwimura ikimomo uyu numuse wa gatatu mwambi wacu yishwe isaba somye mu mitima sanga fite mu mwanya ati Yesu bishe ninge kandi ninge wazutse amarira yabo ayahindura ibitwenge nagari ngombwa twikebagura mu gihe gisa n'ikitwiyereke Imana si ngombwa ko tujya mu bitare kugushakirayo mu gihe gisa n'ikitwiyereke Imana abo bagabo baje gukomeza urugendo kubw'amahirwe baje kunguka undi mugenzi aba bazima mvu bafite amarira na gahinda Kereopati uruwahe kwimura ikimomo uyu numuse wa gatatu mwambi wacu yishwe isaba somye mu mitima sanga fite mu mwanya ati Yesu bishe ninge kandi ninge wazutse amarira yabo ayahindura ibitwenge ntabwo ari ngombwa ko twikebagura mu gihe gisa n'ikitwiyereke Imana si ngombwa ko tujya mu